Abikabe. Gusa ni inzara. Gusyo, gusyo. Nkumi ni umutwe. Ngenda uyizane. Wese turawumenyana, umva. Uyu munsi ndawukomeye. Ndazaba dore uko gifite urubuno rumeze gutya, kumbi Cyama kirebe. Kimeze nk'umukara. Iki. Cyane kibona se kirimo iki? Kimeze nk'umukara. Kukivuye hejuru. Wagira ngo ni ku bitaro. Kukivuye hejuru. Ni ukubura uko ngiye. Kogasa. Ko wikanurishwa amaso. Se ibi ni ibiki biri aha ngaha, izo nduru mu rugo rwanjye muri mu biki? Ni ibiki murimo nyine? Si iki? Dore iki, dore iki nyine, iki ni wenda kubaza. Garukira aho. Urajya hehe se? Urimo kujya hehe ngo ni ibiki? Ni ibiki? Ni ibiki? Ndebe uyu wahetse n'ibikapu. Umva wa mubyeyi, umusobanurire. Uyu muhungu wawe, nimba ari n'umwuzukuru wawe, nimba ari n'iki, ntabwo bindeba. Yanguze ngenda indaya yo ku muhanda, twumvikana amafaranga, inote ya 20, naniburiye n'umukiriya, none ari kumpereza inote ebyiri. Ni ukubera icyo ari kunkata? Nakerewe, wamvuye no hejuru. Urandeba iki? Urandeba iki? Ibyo ndeba ni ibiki? Ntabwo nakwiyamye. Ni ibiki urimo kundeba iki? Ngo wamunyishyuriye amacumi. Nyine ngo byagenze, nagutumye indaya ko mpora nkwiyama wamuzanye kishyurwa urupfu. Nyine munyishyura amacumi. Ubu ntabwo nagutera umunigo. Namugutumye njyewe? Nagutumye indaya, none ngo nibakwishyurire. Nari ndi kugira ngo munyishyure amacumi. Kwishyurira se nimva nishyura? Aha, turashize none. Heyo, mwinyishyuriye. Gumana na nyogokuru wawe, ngende. Mukurikire iki gikapu se kakijyanye ntabwo. Igikapu ni icyari, ntacyo mbahaye. Ngarurira Ngende. igikapu, ngarurira igikapu, ngarurira igikapu.